amahoro y'Imana bane namwe, Nyagasani akomeze kubarinda cyane. Uyu munsi ngiye kongera gutangira gukora vlog. Iyi niyo video ya mbere ya vlog. Uyu munsi tuyitangiriye i Musambira kuri Stafford. Wagira ngo hano iyi restaurant ni yacu, bateka neza, ibintu byaho byadutwaye umutima. Uyu munsi naza kugerageza kubereka uturundi bubashe kujyamo twa hirya no hino. Mbashimira abantu bakunze vlog yanjye hambere, ngaya abantu mwanditse muri comment mudafite epfo na ruguru ku bana banjye, mwankwetumwe, bari abana barahenze. Nimba wizeye ku mafaranga uzaze cyangwa uzabaza undi muntu bafite, mwumve, mujye mubanza mwitondera ibigambo mugiye kuvuga bidakoze. N'abashyizeho comment nziza ndabashimira, Imana ibamere ibyiza. Nahamukanye mu zindi video. Ndaje, sibyo? Sibyo se? Sambu. Gute se we? Debe meterle presión. Nacyo arasaza, yego Mariyoti isa neza, Igihugu kirasa neza, byataje. Noneho nijoro byo biba ari ibindi bindi. Mbaza ugizemo ubushobozi bwo kugira ikintu usaba, usaba umukuru w'igihugu nyine cyahindura ubuzima bwawe n'ubw'abandi bantu nk'abangahe, ubabaye
ari kimwe cya buri muntu iki buri muntu igeze ubwo niba ari papa wamusaba ibintu ibihumbi 115 bigashoboka. oya none ari icyo muhuriyeho muri benshi. Okay. Yaba namusaba kumfasha nkabasha gushinga bizinesi ikomeye urumva irimo imbaraga nyinshi. Iyo bizinesi yaba ari iy'ibyo kurya kuko naje gusanga aricyo kintu cyonyine muri ubu buzima kitaya kiva kunoza kuri top. Ukajya uzana se nk'ibintu bivana hanze cyangwa oya niyo nawe ntabivana hanze wenda biva nko mu ntara ari ibyo kurya ariko nyine twaba tubihuriyeho n'abo bantu bose birakabije. Hari abantu bambuka mu muhanda ukabona hari imikino baba barimo urumva mvuze gutyo mutanibuka nk'umuntu ujya muri zebra ngo ndi mu burenganzira akambuka uko abonye nk'imodoka icitse feri buriya uburenganzira bwamufashe akareka. Uzi kujya gutera agahinda umuryango wawe nawe ubwawe ngo bakugongeye muri zebra. Yego ni mu burenganzira ariko ambuka nyine wihute uve mu nzira. Oya nibyo ni ukuri hari igihe ubona umuntu ari kwambuka ukuntu ukibaza se kera ryarize ahubwo wimbwira nimba warayijyagamo ko urabizi ababyeyi banjye bayijyagamo ko ndiya kera ariko ni nziza. ubu wagiyemo nyine nayinjiyemo ariko bitari ibya kera. urumva dusubire kuri iyo bizinesi. oya wihita ukomeza nyine reze ushaka guhita uzayipange nyine niyo naba mureba n'abantu bose bankunda abasabu banjye murebe ukuntu mu mujyi hameze muri iri joro. umujyi wa nijoro ngo ni mwiza cyane harasa neza byataye. ejo tuzaguzamo mu gitondo nta muntu witaye ku wundi mu gitondo ushaka simukadi ziba zashyushye ariko gukererwa ku kazi ku wa mbere ni ibintu bibi cyane cyangwa ukumva umuntu ngo yaryamye ku manywa ku wa mbere sha zimwereke umujyi ukuntu wahindutse abasaza bawe barishira barishura. Hari n'abantu benshi bankurikira bataba mu Rwanda baba bari kubona ibintu byiza cyane i Kigali kijyanye n'umutekano ubu ni ibindi bindi. c'est autre chose. ariko ninubaka inzu nifuza y'inzozi zanjye urumva kubitekereje tugeze muri rompo ni ukubera nzayubaka muri romposi. oya tugeze mu mazu ndebye ukuntu amatara nijoro itara ni ryiza hari ikintu yongera cyiza cyane. abonye abanyamahanga ukuntu igihugu babakinjoyinga bagira mbashire hariho amatara y'umuhondo apana y'umweru. amatara yaka gutya nyine yaryo bavuga ngo ni icunga rigize gute mu kiganza ririya bara nijoro riba risa neza cyane kuruta iry'umweru. ariko nabandi sawa nabo ni sawa ariko noneho yari iyo bidasa umweru cyane nabwo bifite amadolari hano bahita bakuvunjira hari n'abagenda akazi gato nibwo babibona kereka banyihereye amanyarwanda y'ubuntu. ejo kugira uhanyure uzihangane nk'ejo hanyure nanone uwa mbere ufate ukurikizeho nyine bereka nkubwire uzi ko ntaretse kuza kugura hano ifu y'abana itandukanira kubera
kubera nuzi biri hano jama biri hano biteye ubwoba reba hari umunsi nahaje bwari nk'ubwa kabiri namenye hari ahantu nsigaye nyigurira ibaba we mara iminota irenga 20 ndi ku isoko ariko nananiwe guhura n'uwo bahaye ifu mpita mbisezerana naraye numa y'umumotari mu mujyi nta n'imodoka ijana zirimo happy kuri ino line ariko mu gihe hano nyine hose na ruguru zirarenga ariko ahangaha naza noneho hano ukunda kuhabona uzi ko mbona harya duka ntabwo ari iki mbonye hafunguwe hano kera habaga agasitasiyo kitwa Disantere hano bubatse ariko inzu ihari nawe nyine ino nzu ndashaka kuzayinjiramo wayibonye ndebere kabisa sitasiyo ntiwamenya ko yigeze inaha habe ndashaka kuzayinjira indi none izamutse akoze fantasitike sari igihe unyura ahantu bikagutungura nyine kuhita ubona inzu ihari utarabibonye bari nko kubaka ngiye kubera kunyura mu mujyi buri munsi ni gakeya gutungurwa biragoye genda hanyura ahubwo menya amanyura nararamye ntabwo mbateye hari ahantu mbona nkumva ndikanze nkibaza huzuye ryari ariko urazi aho gusanzwe ko muhari hasigaye habamo parikingi aho mu kibuga ndaguhaza kwita karibu sente yarahandangiye mugira umusazi mwemeza uburyo twaje kuhaparika bakatubwira ko bahandikira abantu yambwira nkumva agiye sindi kwemera ibyo ari kumbwira njya gushyiramo tentire nibwo umubyeyi yambwiye ukuntu hari ahaba parikingi zitakibura umaze ibyumweru 3 utagera mu mujyi ushobora kuza wasanga ntabwo wabura ikintu gishya nyine cyafunguye buri munsi haba hari ikintu gishya gishyashya kabisa twarakati ishantiye nayo nirangira hazaba hameze neza cyane hano bahita gute Ecobank mbere hitwaga gute Ecobank niko hahoze na mbere hitwa yamaze igihe kabisa ni amazu meza yaje bwa mbere mu gihugu nta yindi banki yigeze iba habanza banki se habayeho banki yitwaga fina oya fina yabaga hano tugeze fina niyo yitwa GT Bank ubwo bari numva kubaka nyine niyo bari kubaka fina niyo nyine yari iri kera ubwo uziko numvaga ko ari hariya nyine yari fina bank iri inyuma gatoya noneho sitasiyo za esipe ziba zaka neza cyane ubanza ari na sitasiyo nimero ya mbere uko uzarebe kode yabo ni Yeah. rimwe yaka neza pe Bibonye. hano hitwa hano ni Radiant ikorera ino nzu barayi ibaka muri iki kaka yabaka neza
ugomba kubaka neza ugakupitamo itara hari itara ubona ryirukana amagini. Ahantu hari umwijima haba hari amagini menshi. Urabizi by'amagini ubizi gute? Reba noneho iyi ngiyi. iyi ngiyi ariko iyi ni nshyashya. icyo nazi ni ambasade y'Ababiligi. Aha suhuza poto. salama poto. Duciye kuri ambasade yanyu. Abasuwisi none birakurikiranye. Hari igihe mu gitondo nyamanyura hari abantu benshi hano hanze. Niyo Abashinwa. Iyo ndayizi. Ugiye mu Bushinwa? Oya. Niyo ndayizi no kuvuga. Nyine akenshi ndahanyura nkabona hari abantu benshi, byatumye rero menya iyo ari. Subizi se ko uyu muhanda ari uwanjye. Buri munsi nese ujya mu mugeni w'umuhanda umuntu anyuraho. Ahubwo ariko habona kuri kamera gusa nturinjiramo. Nuko simba nshaka kwinjira ahantu nta mafaranga mfite, nta biceri. Umuhanda ugenda CHIK. Nshaka kuzasubira muri James. Sasa rero tugeze muri Nyamirambo. Aba bantu ntabwo babura. Itandukaniro ni ahantu hose tuvuye. Tugeze Onatracom. Dore umusigiti sasa. Ariko noneho hose uragaragara neza. Ikono yo kwaka neza. Ariko horiya ukuntu haba hari nyine abantu baba bahari, ntabwo babura. umunsi umwe tuzajya nka za Kimironko tureba amasaha, ushobora gusanga nabo bari izindi vibes zimeze neza. Hari abantu benshi. Hari activity nyine nyinshi n'izanga. Sinibaza. Ariko Nyamirambo ni iya mbere, ntibagira amasaha. Hano ni kwa Mayaka. Areba iyo filime cyangwa ubyumvamo. Ku imyaka yose nabaye Nyamirambo. Ubwo ni imyaka y'ubuzima bwanjye bwose sinigeze ninjiramo hariya. Ntabwo mazi. Ariko sibakerekana filime se? Umusigiti w'Amajengo. Ndashaka kuzinjiramo nawo. Nuko nabo bafunze cyane ko ari ku cyumweru. Ariko harimo abantu benshi pe. Aba bana bagiye kwambuka. Tugeze iwacu. Iwanyu ku ivuko. Iwacu dore ngaha. Hano winjiyemo hariya. Aha. Ushaka no gutungurwa. Umusigano. Tigani iwacu. Gasiga nigende. Ariko mana we. Narara he? Iwanyu. Nyumvira ye. Iwanyu nawe ukigera none. Nawe ni iwanjye. Nubwo nawe ngiye kurara mbwira. Kuri 40. Reba ntihabura abantu. Activity bagira ngo ni mu gitondo. Hasigaye abajyanye iterwa. Amahirwe ni uko haba harimo abapolisi. Badahari buri muntu wese ajya aba ashaka gutambuka, ubundi umuntu agatindira rimwe na rizima. Okay. Aneti. Ba bana mu gitondo baba bakanda zino feruje. Ziracyakora. Ntibarazica.
yatangiriye feruje y'abanyamaguru yatangiriye hano aha tugeze nyine. si hiba honyine zone Aya ni ahantu henshi. wenda uvuga muri Nyamirambo. Muri Nyamirambo iri gusa ntabwo ziri ahantu henshi nyine ejo abantu bagenda bakanda uko bishakiye. Ni hano Nyabugogo Nyabugogo naho yego na Nyabugogo iraje. Nyabugogo zirahari z'abanyamaguru Ni imwe ya yindi iri hafi y'ahantu hazisoma. hari ahantu se ni hafi n'ubundi y'ahantu babagira amatungo. Njyewe mazi kubera kera hari umuntu twajyaga tujyanayo kugura inyama z'ibihaha. Ni ukuri inyama y'ibihaha urayizi. Igihaha kiba kimeze nka shifu. Uyiteka nka kuri umuntu ateka inyama z'umwijima ariko cyo ukata gito. Ugikata kinini kirakubyimba isafuriya ikabanuye. Bisaba rero ukate ntoya nyine uziteke nk'uko uteka inyama zisanzwe ubanza uzikarange mu mavuta ariko zirabyimba. Kuri make make hano baba bahari. Oya mbabarira wari ugiye gukata bizashirira wenda nk'ejo usanga saa moya wenda cyangwa saa urumva sheri inyama y'igihaha irabyimba iyo itetse neza uba ugira ngo ni umwijima cyangwa inyama sha nayirya n'ubu nyibonye ariko kirabyimba mana yanjye. Dore iyi farumasi y'umurava niyo kuva kera cyane nanjye hari imiti bavuye niba umwana babuze nga niho ngurira amavuta. ndetse na poromosiyo baragura. Amanota yanjye sinzi ejo navuyemo ntabajije. Uru rukiko si urw'ubucuruzi. Nta kintu biziho ngaho motari aramugwishaje. Nta kintu biziho. Ariko urundi rurimo hano hafi utaragera kuri tapi neza. Ndabona ngo ni urwa Nyarugenge. Ariko bakura hamwe inyuma nyinshi kuko ni inzu nini urashobora kwihuza. Urunziro rwa gisirikare mu Rwanda. Hari n'urundi hasi ni ndiko nibyego Nikorera pe. kuri kwa Muteteri. Akabari ko kwa Muteteri urakazi? Umunyakabari. Uri umunyakabari. Njyewe subuhani fana urasinya kwa Muteteri kera. oya kwa Muteteri ndahazi ko nyine twabaga kwa Rutabura. Waguraga abanyweraga irya nyuma. Oya papa yigeze no kuzajya ajyanayo ko yakoreraga hano kuri Eriparigi najyaga kumara tugatahana nijoro Ukagerayo ukarya akaburushete. tugataha nyine nk'abasiribateri Hano ni kuri kwa Kadafi. Ese kuki bahise tapi ruje? tapi nyine y'umutuku. Yabaye nzogo noneho ubu harimo n'iy'icyatsi. Bahageze neza. Byataye hameze neza pe. Urebe ukuntu hameze. Byari itara ryinshi cyane. Hari dore umumotari we aba bangutse agahita acamo. Hasa neza pe. Nuko harimo amatara menshi. Rero tugeze ku Jyanyu tugiye kugura
kwambara nabi se aba yabambitse cyangwa arabibagurira banyereka nk'abapeti ukuntu aba yabambitse uwo nguwo nta mwana aba agira yasanga bamufite reka nta mwana aba agira niyo amufite ntabazi uko abayeho